ushobora kumabagara byataye na message kuri WhatsApp ameze nabi rwose waba ukanzana iyo baga kuko twagiye nishanye kwitegura reka mbe ngire vuba kusishira nawe kugeza izi saha barangiza kwifunga oya nisikutumanya ko ndi kurema gusa bari bafunga ibipensi oya serekibida hako inshingano zawe uri nizihe ntabwo ziri kuri aho ndabyemera rwose Betsuza nini sana. Si mwana wangu. Susuri. Wewe bebe. Unanye na tupoka. Sheri none se. Ndagiye ku kazi. Sibyo? Muzanire iki sheri? Muzanire ji. Yewe, muzanire kaji. Ndakuzana na cyaho rute cyakuze. Sibyo? Sebishira so yambwiraga burati. Oya ariko umwana wanjye mama kumake. None sigara sheri, sigara ndaje. Ya televiziyo, nanjye ndaje. Sheri bangu kanko. Minota ingahe? Minota ibiri. Sawa ngira. Nanjye nabisoje kumuherekeza. Kandi bamuka nyine. Sawa rero nanjye nzaba. Ma fille, oggi rungu. Nash. Kabisima, kuchuru, makore. Mezete. Nutuke. Bizeneza. Secondo ufite umuriro mu rwanda. Narwaye. Zaidi. Kare maze kurarashe. Suri muzima. Wabo beshi abankomanze bose arimo hana yanyice umeze tizisheri shaka ushora hano kuri umwana amakuru umeze neza biragenda sheri nase ni chere ni chese umeze neza Você sempre me zebe. Yaji. Chani ukumbuka kandi gatongana kuri telefone. Akaje wundi nari hamagaye. Bava itanga n'umugabo niba ari umugabo wari yitabye ntabwo mbizi. Ese ngo rero basanga ari we. Meze biteze. Agiye se boss. Agiye hanze. Agiye muri kagazi ke. Cyamisi. Kabisa nabi. Ejo bundi hari igihe yasohotse hano mu rugo ndi kwiremba narinje hano bamwitsibye hano imbere makodi mbona aciyeho yababa we bwana abantu batoya tumeze nk'amazu ducana hose mu nzu zose Facebook nahise nitsimba abantu ntiyambona agiye nshima Imana cyose nahise manuka harya phone mu bandi ariko kadafuza yaguca amaguru sibye ko ahubwo abagabo nuko ntabyazi nanjye nagufurira nanda nagufurira uri umugore w'abandi uzana umugore wanjye ari ukuza nyine tukishimisha ariko abagabo barashaka nanjye
none se sheri ukashaje kandi wowe urabona uracyari gato akunda abana b'abasore bafite ese sibye ako shobora nizera neza ko umva kaje kakakaje Bébé! Bébé! bebe Bébé! bebe Ngwino nkubwire bébé! Umwana akira amafaranga ujye kugura biscuit handi ku muhanda haruguru uzamuke kuri ya butike yindi iri ruguru yindi no ku yindi haruguru aba ari ujya kugura sibyo? Utindeyo ugende ubabwire baguhe biscuit nibayiguha ugende ubanza ujye kunopesha abandi bana ugende ubabwira ko maze ugende utindeyo sibyo? ukine na babera utinde ngo hari uruhushya nta kibazo sibyo ngaho genda utindeyo uze utinze ugende ushyire abandi bana nta kibazo hari ikibazo gusoma uruhushya ngaho genda karakana ukagiye uyihiza akanyarwenge shaho rwanda gati uzwo nyango gatanga kutuga bane gahingutse mu cyumba gakamba nuko saka kaze bara papa yawe mama bamufashe ku rutugu maze ni cyane usoma ku itanga bavuga waje ugasoma ku itanga namubeshya kareka nta kibazo shana se gishobora kujya mu cyumba ugasanga ndafunga sinabonye muvomesha ntabwo nje kureba amazi ndafunga reka banze mfunga ubu si umwana agarutse kwenga ikigana ubwo biswi uba bagiye kugura wazibona gasubize abagore bubatse bafite n'abana nabyo nta mugisha ubirimo wakajyana cyakinga rero ntaje ko ndahahereza byatanye iyo rido ishyiramo imbere gutyo nta kibazo cyangwa mubwire umva yewe n'ushaka ngiye kwikuriramo hano kwivaniramo hano ubundi nze nkwereke sashe nkwereke kamwereke shaka ko shaka umva umugabo wuje yego maze usukunzanye imyenda y'abagore wowe none se urajya ngo bigenze n'ingewe none se urajya ngo bigenze ne ntabwo kuza kwicara musajya kugenda kugira ngo ajya mu ngoro hano se ngo maze wicara ngaho usanga
ndavuga ko ari Nijye kwambara imyenda y'abagore none se ko nagapfungura akuvuga isengeri ireke niba so yambarira uretse wowe ibyo sinabise avuga ngo umugabo ariko oya tanda uretse asoma umajya agahego sibyo kuko urabona ko ndi umugore sheri ndaje mfungurire kureba urufunguzo isutiye iyi ni isutiye se ni isengeri yawe n'izo ni isutiye nyiretse ibyo ni bicishije cyane cyo ndaramfungo sibere rimwe arabona ko ntabwo mbizi we wari ufite amabere angahe ntabwo wari ufite shiriwe cyane ahubwo iki ni iki se wije kuba wambarije ariko nshaka ibere se shaka ko nese ubu ndamubwira iki kuvuga ko ugiye kuvuga uri ikiragi muramuka uvuze ngo uri umugabo ntabwo ndabaza kuvuga ubona kubangiriza wibaje cyane urajya uretse ikibazo ubuse amaguru yanjye urabona ko ari ay'umukobwa ko ibyo se birangiye ko arimo aravamo sekunde imwe iki uretse iri ntabwo ririmo neza uraramuka uvuze ntuvuge ntabwo ndabizi kuvuga avuga uzunguza umutwe ibyo ntabwo bidera umwana ufunguze yawe ntarashatse Nese umwana tuvuye ku muhanda hariya arimo arazenguruka mu mabutike yashakaga abari gukina sheri kino kiri bityo reba yakati y'akazi ubundi wabaye none ukuntu uba mubizi so ari kumwana umuntu wanyu ese mwamwifungiranye yo kumwigisha ni ikiragi ni ikiragi ntabwo ari kuvuga umwana wanjye ku muhanda ku mabutike ni ikiragi ntabwo ibintu uri kubyumva neza umwana ku muhanda uyu mwana akwiye kujya guhaha inyama biswi n'ibindi byose ni ikiragi ntabwo aje kuvuga umwana we yaburetse mbere ese ikiragi kikaba siko mwana kiri kubwana ikigore gusa nyine ni ikiragi rebera rwose uretse ko sheri uretse kwiyamamaza ikibazo bwawe gusa sheri wamuretse kuko ese yakigira ubwanwa none siko muri radiyo ni igihumbi bagira ngo bite bijana ni ikiragi shebu ni umusazi se gusa ubwo yenda ahise aba umusazi kandi uri kunginga ibintu uretse ehe ubusikiga go ubusikiga go igitabo bibera amabere we igisikiga we ndakugira nabi umwana wanjye uno kunwa mwanza kubera umwanya oya sheri ntabwo ari umurara n'isusanze byayo dodo mwajijije munga ngo amabere isi teresi ry'umwana wanjye nguye sheri rwose ntabwo ari akundi usikunaniye unakomeje banza gusangira n'abandi bantu kuko ndimo ndabibona ibintu ntabwo nabyumva
ntabwo bikindisha ora twiruka kandi oya sinshaka kucyusa mu minjari suri ibintu bicyaguteye mu umwe mu musomana mugira ngo mu minjari ngo n'umukobwa ntabwo byebwe umwana wanjye niwe wamwanga makazungu kwa sponsor n'abandi bana hangaye bara mawutika buriya yabuze icyo kujya yashaka kutika yanjye urabizi kandi unyingiriye nabyo mukiga imisi umva misi y'umujura bameze bite aburuka genda ntabwo dushaka toka muri kurikira mugende genda kwenda wazanye ikisuku wambaye nagukorera imeshi ariko nacyo cyane bene wanyu bazagenda